Yes, ashimwe mukozi wima. Rero nguhamagaye nagushakaga nguze undebe mu rugo nagira ngo nsengere. Wari uri muza hano? Okay, banguka n'ukuri penda gushaka. Chaura koze. Karibu. Sen ni wowe mukozi wima, karibu. Yesu nashimwe. Amen. Namahoro, namahoro bene data. Namahoro n'ukuri. Bane karibu. Stari, stari. Wicaha. Bene rwose. Bene data rero umpamagaye nanjye nari ngukeneye cyane. Ejo bundi nagize urucyanjye mu butayu. Ebana ko twari twagize ibihe byiza. Ntabwo byari byiza cyane. Yego. Ariko Imana irambwira ko ngomba kugendera kandi nkakubwira ijambo yambwiye. Urakunyumva bene data? Yakubwiye. Ariko bene data, ikintu ugomba gusengera kandi ukagihagararamo neza ugiye gukira. Ariko ikintu cya mbere ugomba gusenga cyane ukabihagararamo neza. Nageze urucyambona Imana ibirambwiye ati ugiye gukira, ugiye gutega indege bene data. Ugiye kubona akazi uri muri Amerika, ugiye kubona abakoreza amafaranga bari mu gutware. Amen. Ugiye kubona visa, ugiye kubona umugabo mwiza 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 w'igikwerere. Bene data, iryo jambo nkubwiye ni iryo natumwe kandi ngomba kukubwira. Amamiliyoni n'amamiliyari agiye kuza kuri wowe. Bene data, nari ndi kumwe n'abandi bakozi b'Imana bagenzi banjye turi gusengera igihugu. Ariko iryo jambo ritariza rigira uterinzamo biri Imana iramvugisha irambwira ati genda ubwire uriya muvandimwe bene data ko agiye gukira. Bene data. Amena. Amen. Icyo nkubwira ni uko ugomba kubihamya kandi ukizera. Yego bene data, reka rero ngusengere. Nari ngiye kureba n'undi muvandimwe wundi noneho kugira ngo tubashe kugira ute tujyemo neza, sibyo? Kandi nawe ujye usenga no mu gihe nahari, ubundi tubashe kugira ute ubashe kubona ubwo bugingo Imana ishaka kukugezaho kugira ngo ube umukire, sibyo bene data? Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye yuko watuzanye ahangaha bene data. Uyu muntu tumurambikijeho ibiganza Mana, agiye kubona amafaranga menshi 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 menshi. Agiye kugendera mu ndege atarigeze ayigendamo bene data. Amen. Agiye kubona umugabo mwiza w'igikwerere ufite amafaranga menshi. Amen. Agiye kujya muri Amerika azayigendera muri Mercedes na Benz. Amen. Bene data, turagusabye ngo umwumve kandi nawe yizera ajya asenga buri munsi. Amen. Azasiga amafaranga yasigira abakozi b'Imana. Amen. Maze nabo bazasigare bamusengera. Tugushimiye kubyumvishije. Amen. Amen. No kuvuga ngo rero Imana ibimvugishije kambira yuko ugiye kubona amafaranga menshi. Niyo mpamvu rero ugomba kugenda neza kandi mu gihe uzabona amafaranga nuzibuka abo wasize. Amena. Kuko Imana ibishaka kugira ngo ugire urukundo kandi urugirire n'abandi, kuko mbese urukundo rw'Imana rukomeze rukube mu bene data. Amena. Maze rero ndagushimiye kuba munatwakiriye, maze Yesu akomeza kugira neza bene data.
mukozi w'Imana rero hano nari mfite agatike nkaguhe utege nuko rwose nuko rwose Imana ikomeze kugirira neza ikwagure nange ningirira neza ntago nzakwibagirwa pe iguha umugisha kandi ikomeze guhereze naho ubukuye nayandi iri nituro nange sinje buri bugende ngo yarye bene data iri nituro bene data maze rero Yesu akomeza abane nawe yego namwe reka ngire uke nje kurehora mu bene data urwaye hari iryiriya ndaza kuza kuguhamagara nta kibazo rwose sema amena amen amen umuhanda mwiza yego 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 Nami mana nzakuririmbira uri nkuru uri nkuru amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa ujye usenga ugire kuzera oya ntabwo azahera narindi mu mwuka umukozi w'Imana avuye hano avuye aha umva aransenge arampanuri yambwiye ibitangaza mbwira ukuntu tugiye kubona amafaranga mbwira ukuntu ngiye kujya mu mahanga iyo umva ngiye gukira byarangiye nararindagiye ntago twarindagiye aransenge neza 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 numva nange neza neza ngiye mu mwuka Niyo mpamvu rero wahimbaye nyine waririmbye. None yanjye. Ariko ubaza ababeshya. Aho kuki mutagira ubwenge mu mashini nuko utekereza mu. Uriya mukozi w'Imana yahanuriye Kararisa wahararu. Uzi ko yabonye umugabo yari ashaje. Umva. None njye wampanuriye amafaranga mpanuriye kuzagiye mu mahanga. Hari na bitanu azaguha hose. Mu mafaranga yakubwiye uzabona hari na bitanu azaguha. Erega bari abantu nuko utabizi baba bakoreshwa n'Imana. Sawa. Ibahemba ngahe. Reka tubyihorere ibyo cyakora nibyo na pasiteri nyine ni byiza. Wenda yatumye unagororejwe uraririmba ni byiza. Oya narindi mu mwuka nange na. Nemeza ni amafaranga ejo naguhaye njye gusora. Ahubwo wibuka n'amatariki. Sheri uziko kwa dufaranga nari mfite mu nzu ari two nahaye mitike pasteur guki guki nitwa nahaye mitike wa mukozi w'Imana icyo gi pasteur ariko ni cyo duhuye kibikote kibizungu za gyango nahaye pe kubera ko ayo ni mbata uzi ko tugiye kubona amafaranga menshi umva nukuri rwose nukuri mugabo mwiza rwose umva nkubwiye urakoze kunyita mugabo mwiza sibyo giye wendagira ngo ibyo bintu bisubize aho bikuye Rwanda Revenue ntago uzayibwira ngo mukozi w'Imana Sibyo? Ariko uziko tugiye kubona amafaranga menshi. Mama faranga ngiye gusora. Ndamuhamagara nsenge Mama faranga. Uyu muntu mugire ndavuze ngo mama faranga giye nakwihere y'ubwange uyansubize ngiye gusora. Jewe numvise ndi mu mwuka numva ngomba gufasha uriya mukozi w'Imana akabonete iki. Akagenda kandi ndamuhamagara nayandi ansengere nayandi turaya bivuge mu ruhero rimi kugira ngo byumve ngaho genda imbere ya Rwanda Revenue none babwire ngo mu pasteur ngo sinzi ngo rega burya sheri ne uzasora nuko wararanya uzasora ko wavuye biko umugore imana yagasa asukuko umugore udashaka kumenya ibyiri mu rugo ngo abicunge nakuzanye uri umukozi nakuzanye uri iki mu rugo si ugomba gucunga ibyo mu rugo Nese utandukaneye n'umukozi rw'umene byomba kagira ibica Ese ubonaho Hagura kujya kuzana amafaranga Ni uzaho muhurira nubwo butayo bwa numva mujya mu wenda wasanga ro yajyanye Ubonje n'umukozi koko Hagura kuva vojo zacu Acho hebo Ariko buretse Umukozi w'Imana uvuga Imana yamuhaye ansubiza Cyangwa ya yariye na ukanonje n'ambari ariko mana nyagasani we
ni gute umugore ameze nk'umukozi uzi kwagira ngo urugo ntagarurwe ni gute umuntu ashaka kuza akaza mu rugo iwanje akavuga ngo afashe amafaranga aratanze aragiye ngiye gutandukana nawe ntabwo yibi nazabivamo reba ubushize ikintu byagenda siyafashe amafaranga katanga none reba n'ubu ngubu imodoka agenda n'amaguru ari uko yanabuze imodoka ahubwo n'ubugoryi bwe reka nze nkwereke agenda ajyana n'abari abapasiteri be sinaba pasiteri wenda anuje wanasanga nayo n'indayaza ndise nabwirwa n'iki wasanga n'urundi rugo wenda bari no kubaka simbizi reka nze ngenda ariko ndi ubwo nyine birarangiye birarangiye hello guys nkuko mubibonye hari abantu baza bitirira izina ry'Imana kandi bashaka amaramuko amafaranga ari kwishyura imisoro ayahaye uri awiyitiraga izina ry'Imana dusenga ariko dushyiramo n'ubwenge like share and comment ciao ciao